Imirwano hagati y'ingabo za leta n'umutwe wa M23 yongeye kubura mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu mijyi mito ya Mushaki na Karuba iri mu birometero 8 uvuye mu mujyi wa Sake. Goma jimisho kandi bakomera. Aho ijwi rya Amerika ryahereye ni ku kiraro cy'umugezi uzwi nka Gihira ugabanyamo kabiri umujyi wa Sake. Hari igice kimwe giherereye ku muhanda werekeza mu mujyi wa Goma, ikindi cyerekera mu duce twa Kobokobo, Karuba na Mushaki, ubu harimo kubera imirwano. Aho niho twahuriye n'abaturage barimo guhunga bava Karuba. Hari mu masaha ya mu gitondo cyane ubwo amabombe yatangiraga kuvuga, iwacu ni muri Mushaki niyo duturutse ubu ngubu. Ubwo rero twahunze turiruka, ibisasu birakubita. N'ingabo za leta FARDC zarwanaga na M23, ariko twabonaga n'abazalendo bose. Ni ukuri rwose bimeze nabi mu nzira, abana baheze, abandi babuze iyo bajya. Mbese urabona yuko ari ibibazo bitugoye cyane. Icyo dusaba guverinoma ni uko yadufasha ikarangiza iyi ntambara. Tumaze kubirambirwa, amabomba aragwa, ibindi bikarangira. Nubwo bitoroshye kugira aho imirwano irimo kubera, icyo turimo kumva ahangaha ni urusaku rw'imbunda nini ntoya zivugira ku misozi miremire ya Karuba na Mushaki, uduce imirwano ikomerejemo. Aha ushobora kuharebesha amaso bwite, dore ko ugereranyije ari mu birometero biri munsi y'icumi gusa uvuye aho duhagaze ubu muri Sake. Urujya n'uruza rw'impunzi no kumvikana kw'ibisasu mu nkengero za Sake bitera impungenge bamwe mu baturage. Bwana Kalinda Birikano ni umugabo w'imyaka 48, akaba afite umuryango w'abana barindwi. Tumusanzwe mu rugo muri karitsiye ya Birere, imwe mu zigize Sake, arimo guhura ibishyimbo. Avuga ko atewe ubwoba n'ibitero bya M23 bikomeje kugenda bisatiriye umujyi uturiwe cyane n'abarwanyi ba Wazalendo, dore ko muri Sake bigoye gutandukanya umusirikare n'umusivile. Bose usanga bafite imyitwarire ya gisirikare. Sasa ni gukubitirwa muri Karuba ni hafi yacu, ariko kuburyo twaganira tukemera tukihambira tu turabimenyeye batinya, ariko bitewe n'imbunda z'abazungu zino ziri hano zo ziri kudukomeza, tubonye bari kudutwitera ibiyo bari nahunganye nabo bose, uretse ko navunaguritse buriya genda nagendera ku kabando kuko narabonetse kirima dozindi cyose nagwiriye ko rwabaye. Ku rundi ruhande, nubwo hari abaterwa ubwoba n'ibisasu, abandi baturage bakora akazi kabo ntacyo bikanga. Urugero, tugeze ku mugezi wa Mayutsa uhuza umujyi wa Goma na Sake. Aha hakorerwa ubucuruzi bw'inyama z'ingurube kurusha utundi duce twose tugize Sake. Muhindo Kazi Ngufu ni umwe mu bahakorera. Bo kazi kuyifanya tunafanya atufanye ngizi tulikuwa na fazamani angaha kazi turagakora, ariko ntabwo ari nk'ibisanzwe kuko urumva nawe uburyo amabomba ari gukubita. Ibyo byose bitera impungenge mu baturage, ariko twebwe ntaho dufite wo kujya, niyo mpamvu tuguma ahangaha. None se urabona twahunga tukajya he ku buzima tumaze kumenyera? Yego, amasasa arakubita, amabombe nayo agaturika, ariko nta kundi tubayeho. Mbese muri make nyagasani niwe uturinze. Nubwo hari abaturage bahunze ubu, hari abandi bavuganye n'ijwi rya Amerika barangije icyumweru muri Sake, bahunze bakakirirwa mu nkambi iri muri aka gace. Aba bavuga ko barimo guca mu buzima bugoye muri uyu mujyi. Hano ubuzima bumeze nabi, turagira ngo tujye gushaka ibyo kujya, tujye gushaka ibyo kujya ino ruguru. Yafatirayo bamwe ikabica, mbega hano tubayeho nabi, turi gusaba imfashanyo mwadufasha nk'ibyo kujya. Turanye bo tubanye neza, ariko ikibazo cy'inzara nicyo dufite cyane cyane. Murasaba iki ubuyobozi? Ubuzima tubayeho mu mibereho mibi, yuko kujya tubona ibyo kujya ni ikibazo. Hariho n'abagomba kuza kudufasha, kubera twegereye aho intambara zibera, ugasanga bari gutinya, ugasanga ubuzima hano tubayeho mu buzima bubi, abantu kujya gushaka aho barahingirana, hakaba n'igihe abo bagiye gukorera babambuye. Madamu Nyiramugwera Leodansia ni umugore w'imyaka 44 wahunze aturutse mu gace ka Kalenga mu shefuri ya Bahunde. Yatubwiye ko yageze aha muri Sake nta kintu avanywe mu rugo. Hano turiho nabi kubera n'ubu nari nagiye wongeye gushaka ibyo kurya, ndabibuze bite na gara amasasu. Ndagarutse imvura iranyagira n'inzara, nuko mbega byose bikampurira. None si tujeshye ubuyobozi nabusaba ngo bampe ibyo mbagaburira, bampe agasakaro y'imvura iguye ntumbika gutya n'agakabucu. Inyeshyamba za M23 zikomeje gutana mu mitwe n'ingabo za Kongo FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo. Iyi mirwano irabera mu duce twa Mushaki na Karuba mu birometero 10 gusa na Sake. Ahandi habera imirwano ni mu duce twa Kicanga mu sheferi ya Bashali. Muri imirwano M23 yatangaje ko abofisiye bayo babiri bayiguyemo ubwo baterwaga na FARDC ifatanyije na Wazalendo.
Wazalendo. Ibi byemejwe na Major Wilingoma umuvugizi wa gisirikare wa M23. Uyu yemeje ko M23 itazarebera ibikorwa by'ubwicanyi bikorwa na FARDC. Le gouvernement a bravé les cessez-le-feu. Il dit ça ouvertement, ils ont fait. Guverinoma ya Kongo ntabwo yubahirije amasezerano y'abakuru b'ibihugu. Yewe aho yabereye hose bateye ibirindiro byacu kandi muri uko gutera bica n'abasivile. Yewe hari n'abaofisiye bacu babiri bishwe. Abo baofisiye babiri ntabwo bishwe bari ku rugamba, ahubwo bishwe barimo kubungabunga umutekano w'abaturage kubera ko guverinoma irimo kongera ibitero. Izo mfu za hato na hato yemwe zirimo n'abaofisiye bacu ntabwo twebwe mu Ventura twabyihanganira habe na gato. Guverinoma ya Kongo izabyishyura, izabyishyura. Yewe mbisubiremo ngo izabyishyura, byishyura kandi cyane. Iyi mirwano ifite ingaruka nyinshi ku buzima bw'abaturage. Zimwe muri izo ngaruka ni izamuka ry'ibiciro ku masoko birimo ibyo kurya, yewe n'ingendo cyane abakoresha za moto bava Goma bajya teritwari ya Masisi na Kalehe. Jimmy Shukurani, Bakomera, Ijwi rya Amerika, Igoma. Ariko ndagira nkwibwihere update nziza nuko mu gitondo cy'uyu munsi twabahaye isomo ndasubirwaho bazajya batekereza mu buzima nyuma y'udutero shuma bagerageje. Uwitwa Tigo uriya muzarendo waramwumvishe ngo yitaga ngo nitayiga. Yari yarigize generali ngira ngo bamuhitaniye mu isake ejo bundi. Ndumva kuri 16 icyo gitondo niho bamuhitanye. Ariko isibaniro ryahabaye rero. Ryahabaye. Ni ukuvuga ngo barongeye barahatuvanaho gato tuba turahavuye. Umugoroba wo ku ya 16 tuba turahasubiranye mu gitondo baratera bashaka kuba tuvana birananirana. Byagiye kugera saa 10 z'amanywa nta n'inyoni n'indege zabo ntizari zigihirahiraho ngaho. Oya, zari zagiye, zari zagiye kera kera cyane. Ni ukuvuga ko bikwereka ko strategi militeri irahindagurika. Ni nayo mpamvu ubona bamwe bagenda ahantu bakiretira bakavamo kubera ko bari kubona ntibaharwanira, wenda ni mu mugi bahashirira. Agasozi kari strategique ariko wenda nta ndege twebwe dufite turahashirira ni tuharwanira tugahitamo kuhava atari uko bahatuvanye twebwe ari uko tutinyizo ndege. Ariko ndagira ngo nkubwire ko twabahaye isomo batazibagirwa mu mateka kugeza uyu munsi. Muremure ni yacu, Karuba ni yacu, Rucika ni yacu, urukumva na bwa bumayimayi bwari buri hariya mu rubaya buri mu kibaya, urumva cya kibaya cya Rubaya niba ukizi. Ariko turi ku muderi hejuru, ntabwo wambwira ngo uri mu kibaya undi ari ku muderi ngo noneho ryamusinzire, ntibishoboka. Noneho nurangiza ufate ko hariya mu isake kwa Madimba hejuru ariho ari twebwe tuhari. Ni ukuvuga ngo uvuye mu isake kwa Madimba ni nk'ibirometero 2 man urugamba ntabwo ari teatre sina filime, ntabwo aho abantu ntugire wese iyo ubonye FARDC barunze ya mirambo twayifotoye ukabona imirambo abaturage bayifotoye utekereza yuko abo aribo bonyine bapfuye, icyo waba udanganyitse waba utazi urugamba icyo aricyo. Ni ukuvuga ngo impamvu natwe tubona imirambo yabo ni uko tuba twabarushije imbaraga tukabirukankana bakananirwa gutwara mayiti. Ikintu gikomeye mu gisirikare ni uko gutwara mayiti. Ewana bakurashe bakagutwara mayiti yagukubise kweri yaguhaye isomo. Rero ngakeka ko igihe cyo kunama kizagera, si bariya gusa dufite benshi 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 benshi. Wowe watuye ku mushakura bize ntago ari ibyo nkubwira, abo bose tuzabunamira. Ariko aka kanya nta nubwo mbona ari big deal man, ntayo nta big deal twebwe intare. Ubwo wumva yahungabanye kubera ko izo ngabo ebyiri zapfuye agende nyine ahungabane nta kundi. None se wamugira uti ubwo mukasi wahungabanye nta kundi nyine ukomeza uhungabane? Ndumva ari icyo navuga. Urakoze cyane Muhire. Uyu muntu bita Shanti mwamuzamura, nge namuzamuye biranga mumuzamure. Ya nicyo nta kindi rwose, naho ubundi amarira yo agomba kuhaba. Ntabwo nta wagiye hari ari mu mikino, icyo cyo tugomba kukimenya. Nta mikino, ahubwo nkuko tubizi hari koze igomba kuhaba. Tugomba umva, niba Imana iyifite mu biganza byayo
wowe ubwawe ntacyo wakora kugira ngo uyikure mu biganza by'Imana. Kandi turabizi ko Imana buri gihe iba mu ruhande rw'abantu barengana. Ese nkunda maho. Karame karame. Wiri wute. Ndakomeye. Meze neza? Yane rwose. Batsoza umukaso umukaso meze neza wangu. Meze neza mani. Nyineje comprend que abantu batagomba gukoresha umwanya ku bintu byo kuvuga ngo abavandimwe ntibakirimo ntibabitabye Imana bapfuye ari abagabo ni intore niko nabivuga, ariko nawe ntago wavuga ngo ntago ari big deal, kuko ushobora kuvuga ngo ntago ari big deal wenda harimo umuntu umwegereye cyane ubwe afite ama emotion utamenya. Shanti reka nkubwire. Ariko uwo muntu nubwo yaba amwegereye ugaba agize ama emotion yo kunyereka ko ntababaye abashatse kumbwira yuko nyine nta muhari ndufite. Oya nuwa twese ntago ari umwe, ariko nukubera mu kiture yacu ya siti y'abanyarwanda umuntu aravuga ugomba gukomera.